nzashyira ihembo byanyu bitazatwara abandi. Mbahishurira ibanga ndikuye ku mutima, abantu b'iyi si batari bamenya. Yezu Kristo umucunguzi aravuze ati, nje kubaha ubutumwa bw'imburo buburira isi yose kugira ngo yisubireho. Dore shitani yafashe umwanya ukomeye ku isi, yigarurira abantu, cyane cyane abari abakristo. Iyo izo zose ibikora, yishima ko yabigaruriye, nyamara njye nk'umucunguzi wabo ndabarwanaho amanywa n'ijoro kugira ngo abanjye bangarukire. Isi iriho byinshi cyane birangaza abantu kandi biragusha, nkababazwa cyane n'abemera izina ryanjye, babatijwe mu izina ryanjye, bakemera ko navukiye kubakiza, ngapfa nkazukira kubacungura. Shitani yazanye byinshi yayagirana, abantu bibwira ko ari byiza, ko ari n'ibisubizo ndetse n'iterambere, ariko izo zose nizo bigiye gukurura amakuba akomeye ku isi. Ibi byose byahawe intebe ntacyo abantu bikanga, kugeza ubwo bigera no mu ntore zanjye naritoreye, shitani igashaka kuzirika. Uyu munsi ukomeye, iyi tariki ndashaka ko muyizirikana, itariki 26 z'ukwezi kwa karindwi 2014. Mvuze ijambo neruye ngira ngo mburire isi yose, uwemera ahinduke, utemera akanga kumva ibyo mvuga muburira, ntazanga kwakira n'ibihano bizakorerwa ku mubiri we. Abo nacunguye ndabakunda kandi nzakomeza kubakunda, ariko nabo nibyo binyemerera. Nje gushakashaka abanjye nshyizeho umwete, mu gihe shitani iri gukoresha imbaraga nyinshi za nyuma, nkaba nshaka kuyinyaga ijambo kugira ngo ndyegukane njye nyiraryo kandi negukane abanjye kuko ndi umucunguzi wabo. Dore uburakari bwagurumanye mu ijuru, cyane cyane ku bantu bari baramenye Imana, batangiye kuyita, n'abari barayisezeraniye amasezerano akomeye, nyuma bakayahindura ikinyoma, kandi mu gihagararo bagihagarara nk'aho bakomeye. Turaje ntawe twohereje, turiyiziye twenyine. Ijuru rigiye kumanuka, kandi nirimanuka rizagaragaza ububasha ku isi. Ku isi hazaba ikintu kidasanzwe kigaragariza bose ko ijuru ryamanutse, rimanuwe n'ibiri kubera ku isi bibi. Uburakari bukagurumanira abagome, abeza bagatorwa kandi bagatoneshwa. Ubu ndaburira cyane cyane abari barankomeye, bari gucibwa intege n'abandi, kugira ngo bambare imbaraga badasubira inyuma. Nje kwigaragaza uwo ndiwe, nje kugaragaza ko uwo banyitiranya nawe ntari we, nje kugaragaza ko ndi umunyabubasha budahangarwa, butavuguruzwa, ndi ku ntebe nta n'uzayinsimburaho. Ndiyiziye kugira ngo batahe
isi igiye kwizura umuborogo kubera icyaha cyayo. Impande zose z'isi hagiye kugaragara ububasha bwanjye. Hari ibihugu bigiye kuzasibangana ku mugabane w'isi kubera uburakari bw'ijuru. Hari abandi bagiye kuzimuka bakajya gutura ahandi kubera ijuru rigiye kuvura uburakari kubera banze kumva. Hari indwara zidakira, hari ibyorezo bikomeye, hari intambara zizaba ziyobowe n'ab'ijuru, kuko bakomeye ku izina ryanjye, abo nzabarwanirira, bazatsinda abanzi babo, niyo baba babiri bazatsinda benshi. Harahirwa abakomeye bankomeyeho, kuko nzabiyereka nkabigaragaza mu maso y'abantu ndetse mu maso y'amahanga. Shitani igiye gutsindwa kandi igiye gutsiratsizwa, ariko intambara ya nyuma igiye guhitana benshi bari barasezeranye nanjye, bari barabaye abanjye. Nanjye ndi kurwana kugira ngo abanshakashaka n'abagiye kubyuka mbongerera imbaraga zidasanzwe kugira ngo iyo minyago yanjye nyegukane. Hagiye kuvangurwa abeza n'ababi, abishe mu cyubahiro, abishe mu Kristo imitima yaraboze, ngiye kuza kubavangura. Ibyaha byiganje ku isi byabaye byinshi, ariko cyane cyane ibyaha bikomeye birushije ubundi ubukana zarushijeho kwiganzura ku isi, ndetse bigera no mu bari bakomeye bari baranyiyeguriye, ndetse n'abandi bagaragara nk'abakristo b'intangarugero. Icyaha cya mbere ni ubwicanyi bukabije bwahawe intebe ku isi yose, hakagaragara buke, njye nkabona bwinshi burenze ubwo abantu babona, mpereye ku mitima y'abantu. Ubwo bwicanyi bwageze mu mpinja, bufata intebe iremereye, ubwo impinja nyinshi zisigaye zibuzwa kuremwa ntizigere ku isi, amarira yazo aho zirarira ziratakamba, amarira yazo ari guhuruza ab'ijuru ngo baze kuzihorera. Hari icyaha cy'ubusambanyi cyahawe intebe, gifite amoko menshi akomeye, aricyo cyahanishije abakera, kigatuma ijuru ryururuka kuza guhana, ariko mwebwe mukabyumva mukabifata nk'urwenya. Icyo cyaha kikaba gikomeye, kikaba cyarahawe umwanya ukomeye mu buzima bw'abantu ku isi, kikwimura Imana mu mitima ya benshi, kigatuma benshi basengana uburyarya. Hari icyaha cy'inzangano kimaze kuyogoza isi, ariyo mbuto ya mbere ibyara ubugome bwose iyo buva bukagera. Hari icyaha cyo gukunda iby'isi kuruta uko abantu bakunda Imana n'iby'ijuru. Benshi begukiye ibigirwamana, begukiye isi n'iterambere n'ibigezweho, abari bazi Imana barayita. Hari icyaha cy'ikuzo n'icyubahiro cyari gikwiriye Imana cyahawe abantu nabo babyiyumvamo, barahimbarwa,
bashaka kuba imana y'isi. Izo byaha birakomeye ku buryo ari byo bigiye gutuma twururuka vuba kuza guhana no gutoranya abari abacu. Ababyumva ni babe maso, muramenya atazagira ukorwa n'isoni yibwira ko ari mu mwanya mwiza, akaba abakobwa b'abanyamutima n'abapfayongo. Iryo jambo ry'Imana murarisanga muri Matayo umutwe wa 25 umurongo wa 1 kugeza kuri 13. Muramenye mutazibwira ko muri bazima kandi mwarapfuye, mukazakorwa n'isoni igihe umukwe azabaje. Izo byaha byose birakomeye, ariko icyaha cyo kubuza Imana kurema n'icyo kubuza umuntu kugera ku isi n'ubwicanyi bw'indengakamere, kuko utabashije kuremwa ngo yuzure ngo agere ku isi ayitureho, abura aho abarwa mu kujya mu ijuru kuko atigeze abona umwanya wo kurikorera ngo rimutsinde cyangwa nawe abashe kuritsindira. Ubusambanyi benshi batinya sida bakabworora bafata udukingirizo, ariko ibigiye kugwirira isi bigiye kuza biruta sida inshuro nyinshi. Tumaze kubona mwaramaze kugwa muri benshi, mu ijuru twafashe umwanzuro wo gukemura ibibazo byanyu kugira ngo tutazatahira aho tukabara abari abacu. Umwanzuro twafashe ari wo muti w'ibibazo byose, ni uwo gufata ibibarangaza mwagize ibigirwamana tukabibaka mukabibura. Undi mwanzuro ni uwo gufata abantu babakunda namwe mukunda, babarangaza bakabashuka bakabagusha mu byaha byinshi, bigatuma imitima yanyu itongera gusabana n'uwayiremye. Abo bantu muzatandukana, umwe ajye kure y'undi, cyangwa umubure cyangwa nawe wibure. Ikindi ni ugufata aho mwageze mwishimisha mu cyaha, Imana mukayibagirwa, mukibagirwa n'ijuru muzatahamo, akaba ari ububabare buzabageza, kugira ngo muhongerere ibyaha byanyu mukiri ku isi. Niba ari umwana ubasha kumva, azabashe guhindurwa n'ububabare. Ibyo nimara kuba, ahari muzamenya ubwenge. Abasigaye bazamenya ubwenge bwo guhindukira uwabaremye, uwabacunguye, no gushaka ijuru babisizeho umwete. Abandi bazaba ikimenyetso cy'abandi, ariyo mpamvu mvuga ko wakwemera utakwemera, hari ubutumwa uzuza buzatuma abantu bemera ko Imana yamanutse, yaje kwigaragariza abayo, guhana no guhemba, gutabara abarengana, gukiza, ndetse no kuzura abapfuye kuri no ku mubiri. Ubwo rero buri wese mu ruhande rwe agiye kurugerwaho n'ubutumwa bwahanuwe, kugira ngo bumukorere ikintu bitewe n'uko yitwaye, bugaragaza uwo ari we n'icyo ari cyo, n'icyo yakoreye, n'icyo atahukanye. Isi yose ndayibwira ikanga kumva, ariko nta n'umwe uteze kumva induru n'imiborogo bitari bizamanuka ngo babone ko izo bakinishaga byahindutse ibintu bidasanzwe, kandi ko Imana yamanutse mu ijuru ije gutabara abayo, kandi ije guhana abanze kumva banangiye umutima. Ubu rero igihe kiregereje kugira ngo buri wese ibimurimo mu mutima yarabundikiye bijya ahabona, buri wese agaragara uwo ari we. Amadini yose agiye kugaragaza ubugwe bwayo, cyane cyane ko benshi ari abapasiteri, ari abasasaridoti, ari abakristo muri rusange. Buri wese afite aho yagiye agwa, nkaba nkeneye ko yisubiraho bigifite inzira zigishoboka,
abakigaragara nk'abakomeye muri bo bakambara imbaraga badatinya amaso y'abantu cyangwa bitwaza imibiri yabo n'inkeya z'umubiri kugira ngo barwane urugamba nk'abagiye gutsinda bafashijwe n'umwami wabo. Ubu isi yose igiye kubaha izina ryanjye. Isi yose igiye kubonekaho ubusimburane bw'ubuyobozi bwa roho n'ubw'umubiri, hakazaboneka abantu benshi bazabigwamo. Akaba ariyo mpamvu tuvuga ko izo twateguye byo gutanga benshi ku isi ngo bavukire, twagiraga ngo ejo nihagira abagenda ari benshi muzagira icyo muzasigarana. Ariko wowe ubasha kwica umwana wawe bwite, ukica umwana ariwe muganga agomba kumurengera, ni uko ubwicanyi butangira buhoro buhoro abantu batabizi, ejo ukazarika imbaga nyamwinshi kandi na roho yawe utayisize ndetse n'umubiri wawe ukazakurikiraho kubera ibihano. Nimureke isi ivukeho abantu benshi kuko tugiye gukoramo tuyora, hazagira igisigara kuko tugiye kugabanya kugira ngo abantu muzumvikane kubera ubuke bwanyu. Hagiye kugaragara buri wese umwanya ahagazemo, kandi tugiye kuvanaho abatambamiye abandi babuze amahoro, cyane cyane ababuze ijambo ryanjye gutambuka, ababuze amahoro abanshakashaka. Ngiye guca imanza zitabera. Hagiye kuba ibintu bikomeye bitigeze bibaho, cyane cyane izo mwasomaga muri Bibiliya ntagatifu mukabisoma nk'ibyabaye kera, mugiye kubyibonera n'amaso yanyu. Harimo guhana, guhemba, gutabara, gukiza abarwayi ba roho n'ab'umubiri, kuzura abapfuye kuri roho no ku mubiri, kugira ngo ngaragaze ububasha bwanjye. Hagiye kubaho ibintu bikomeye bituma benshi bari barankurikiye, bari barapfuye bahagaze bihakana izina ryanjye ku mugaragaro, cyane cyane abanze kwisubiraho. Icyo mbabwira neruye, abantu benshi bacitse intege mu masengesho, mu kwemera kwabo mu bakristu bose impande zose z'isi, bigiye kugaragarira cyane muri Kiliziya Gatolika, aho bagiye gucikamo ibice bibiri, abakomeye ku masezerano ya gisaserdoti ndetse no kwiyegurira Imana. Hari abari barananiwe burundu, bagiye kugaragaza ubunanirwe bwabo ku mugaragaro. Njyewe rero nanze ko hazabonekamo abantu barengana barenganyijwe n'abandi bagiye kujonjora, cyangwa hakagira abasigaramo kubera kutabimenya. Niyo mpamvu nabihoreye. Ubu hagiye kubaho intambara yo kurwanirira kugira ngo abiyeguriye Imana baharanire kubaka ingo, ariko abankomeyeho bazakomera ku isezerano ryanjye, tuzaba turi kumwe nanjye sinzabatererana. Ni byiza ko ngosora imirama ikavamo, ariko buri wese mukoresheje ku giti cye, ntawe umurenganyije cyangwa ngo avuge ko yamugiriye umugambi mubi. Bakristo b'isi yose ndababuriye, ubwo benshi bagiye gusohoka mu masezerano bakigumura, bari barasezeranye ubusugi n'ubumanzi, ukumvira n'ubukene, bakabyivanamo. Ab'ijuru ntabwo ariko tuzaba tubasezereye, ahubwo tuzabareka kugira ngo ababi bivangure n'abeza, ariko abeza bacu tuzabakomeza kandi tuzaba turi kumwe nabo. Ibyo bizahura n'ibindi byinshi bikomeye byari bitegerejwe kumanuka, ariko ikigaragara ko ari njye wabivuze. Abari bangomeyeho nibamara kumpungaho, amakuba akomeye ntihazaboneka cyane,
kugira ngo nerekane ko ijuru twarakajwe no kwivuguruza ku masezerano meza buri wese yari yariyemeje. Icyo gihe mu matorero yose, mu bakristo bose hazacikamo ibice, buri wese agenda agana ahakwiranye n'intege nkeya ze cyangwa imbaraga nyinshi ze. Abiyeguriye Imana, abakristo bakomeye ku masezerano, bazajyana n'abandi bakomeye. Abanangiye umutima nabo bazavamo bishyira ukwabo. Icyo gihe abanyantege nke bacitse intege guhera mu rwego rwo hejuru kugera mu bakristo basanzwe, bazifatikanya na leta z'ibihugu byinshi zari bishyigikiye ibyo byifuzo zo kujya mu buyobe no kugwa bava mu masezerano, bashyiraho amategeko menshi ashyigikira ibyaha no kudohoka kw'abakomeye ku Mana. Abakristo benshi bazahabogamira, ubukristo bwa benshi buzatakara, abantu bibwire ko ijambo ryanjye ritagifite agaciro, ndetse bamwe bagire ngo Kiliziya Gatolika irasenyutse, nyamara ntishobora gusenyuka. Ni njye wayishinze, ni njye wayisezeraniye kuyikomeza, ntabwo mpungabana, singira ubwoba, sintinya imiyaga, ndakomeye, nzakomeza gukomera, ndi uw'ibanze kandi nkaba n'uw'iherezo. Kiliziya nishingiye ubwanjye, ntiteze guhirima, ahubwo nzemera nsenye ibi zose mwari mwubakiyeho, nongere nubake bundi bushya. Icyo gihe benshi bazagira ubwoba kubera ibizaba bibaye, cyane cyane ko bankomeyeho bakomeye ku izina ryanjye bazahigwa bashaka kwicwa, bamwe bakicwa, ariko ayo maraso y'inzirakarengane niyo azaba umusingi wa Kiliziya Gatolika nshyashya, izaba intandaro yo kuvugurura isi yose. Izo bizakomeza, ibihano bikomeza kugaragara, abeza bakomeza kugaragara ukwabo, maze ijuru ryururuke rize kugaragaza ububasha, kugira ngo abari barazitswe na shitani ariko bashaka kuyiyaka babone imbaraga zikomeye zo gutandukana nayo. Icyo gihe nzaba ndi kumwe na mama, abamarayika n'abatagatifu bazaba bakikije, kugira ngo intore nziza zihanganye zikorerwe ibirori mu ijuru kuko zatsinze. Ubwo tuzakomeza twambarira urugamba turwanya intambara y'icyaha, kugira ngo abashaka gutandukana nacyo tubahe imbaraga zihagije zo gutsinda. Isi yose izanyeganyega, ku isi hazaba ibintu bidasanzwe, abantu bibwire ko Imana mu ijuru yahindutse, nyamara nta guhinduka. Tuzaba turi kuvugurura, tuvuguruza ibibi, tuvugurura ibyiza, kugira ngo isi irusheho kuba nziza. Ibikomeye byose zo ku isi bizahungabana, ibinyabubasha n'ibikomangoma abibwira ko bari bakomeye, ibyari bikomeye byose bizata agaciro, maze agaciro gahabwa ijuru n'umwami w'ijuru. Ubwo bizaba bikomeye cyane, abantu benshi bari mu kayubi babura uko bitwara, babona ijuru ryavubuye ibitangaza, abantu benshi bananiwe, aribwo intebe ya Petero izaharanirwaho kwicarwaho n'abanyantege nkeya badashoboye kuyobora ngo bakomeze abantu. Hagira ugize imbaraga ngo agiye kuyobora bakamuhiga bajya kumwica, icyo gihe nibigera ahakomeye tuzaza kwiyoborera twebwe ubwacu. Icyo gihe nituza kuyobora tuzafata abaciye bugufi, ntimuzatangazwe n'uko abirabura aribo bazatorwamo abo nishaza ku ntebe yanjye, maze isi izatangare, kuko sinzakurikiza ubwenge n'ubuhanga n'amashuri, ahubwo tuzakurikiza ubutore bw'ijuru.
icyo gihe abatowe kandi bakomeye bazahabwa imbaraga nshyashya n'ububasha n'ubushobozi ku buryo budasubirwaho. Icyo gihe tuzashyira umusozi mutagatifu ku isi, tuwushyire ahantu hasuzuguritse, aho uzaba uruziranga kuko benshi bazatinya kuhegera, babona bagomba kuhapfira kuko ntawe uzashobora kuzamuka kuri uwo musozi atisukuye. Aho hera hatagatifu hazira icyaha, abazahagera bazasukurwa bushyashya kandi abazabasha kuhatura ntabwo bazabura ubugingo. Icyo gihe tuzuza amasezerano twasezeranye n'u Rwanda. U Rwanda rweguriwe Kristo Umwami, natwe twararukunze, tuzarugaragazamo ibitangaza bikomeye. Nubwo habera ibintu bikomeye, ni ugusukura kugira ngo intore zibashe kuba gusa n'intore koko, nta muntu uzivangira. Uwo musozi mutagatifu uzashushanywa n'ijambo musanga muri Mika umutwe wa 4 umurongo wa 1 kugeza ku wa 5. Amahanga yose azahurura agana uwo musozi kuko tuzawugaragazaho ububasha bw'ijuru, kugira ngo amahanga amenye ko twatoye u Rwanda kandi tukarutonesha.
bica bigakiza uwo nishakiye. Ndabirahiye ninge jambo utavuguruzwa hakundamiro. Nzabanyuze mw'amategeko ayobora igihugu na Kiliziya. Ninjye uzitorera abategetsi mbereye kuri perezida w'isezerano. Abandwanya bose nzabatsinda, abandwanya bose nzabakura mu nzira. Igihe isi izaba yananiwe, abantu bose bananiwe, njyewe ubwanjye ninjye uzitorera, ninjye uzavanaho ibyo abantu bamaranira bakunda izubahiro, njye nze kwiyoborera, nze nishyiriraho uwo nshatse, mvaneho uwo nshatse, kugira ngo nce impaka za benshi, na benshi bihaga gukerensa izina ryanjye. Icyo gihe abantu benshi bazatangazwa n'ibizaba bikorwa, kuko Bibiliya musoma izuzurira mu maso yanyu mureba. Icyo gihe ntawe uzarengana, hazuzura ijambo ry'Imana muza musoma muri Bibiliya, cyane cyane aho musoma ko igihe kizagera amahoro akaboneka, umwana akizinjiza akaboko mu mwobo w'impiri ntagire icyo aba, ikirura kigasangira n'umwana w'intama, maze ibikoresho by'intambara bigacurwamo ibikoresho byo mu rugo mukoresha, hakaboneka amahoro ab'isi badashobora gutanga. Ayo mahoro tuzayazana ubwacu twatangiye kwiyoborera isi, kuko abana b'abantu ntimushobora kuyageraho kubera gukunda isi, umubiri, ikuzo n'icyubahiro. Gukunda ibyaha kwanyu ntizabashoboza kugera kwa ayo mahoro tutiyiziye. Ayo mahoro azaboneka nta nubwo dushobora kwemera ishira ry'isi ribaho. Ayo mahoro musoma mutari mwayabona mukagira ngo twarabeshye. Hazaboneka ibintu bishyashya bivuguruye ku buryo abantu bazifuza kwandika Bibiliya nshyashya yanditsemo ibitagatifu, atari iyo abantu bifuza kwandika ikomoka muri kamere yabo n'ibyo bifuza. Icyo gihe tuzigaragaza, tuvaneho amadini ashyamirana, inzangano mugirana. Abantu benshi batangira kuyoborwa n'ab'ijuru, icyo gihe twimanukiye, idini rizaba rimwe kandi bose bazemera umubyeyi wanjye Bikira Mariya. Niyo mpamvu dusaba kandi tugakangura abantu bose bakorera Imana n'abiyeguriye Imana kwitegura kugira ngo uwatanye agarukire Imana ikenutse ku mbabazi, kugira ngo ababarirwe ibyaha, maze tumwakire nk'uko twakira umwana w'ikiraro ugarutse. Turashaka ko umuntu wese yasaba imbabazi z'intege nkeya ze, akagaruka akitegura kuzagaragara ahantu hakomeye hazahisha ikuzo n'icyubahiro izina ryanjye, bakagaragara nk'intore zanjye. Ubwo bagiye kwivangura benshi bashaka kujya aho bareka amasezerano basezeranye, bashaka kubaka ingo, bashaka ko abantu bahuje ibitsina bashakana, bashaka gushyigikira ubukungu bw'iyi si buzayoyoka, muramenye abanjye muzankomereho nanjye nzabakomeraho. Muramenye mutazagaragara nabi. Murabizi neza
narabiberetse kandi narabibabwiye, kuko abankomeyeho nabihangana kuzagera ku ndunduro. Uzasubiza inyuma ubutungane bwe namara gupfa ntabwo bazibuha ko yigeze kuba intungane. Ese iyo mubona igihe mugezemo cyari igihe cyo kugabanya amafungo yo kwibabaza mu babarize benshi bari gukora ibyaha ku isi? Mubona ari igihe cyo gufungura imibiri yanyu n'ibyishimo byanyu mwari mwariyeguriye Imana? Ese amasezerano mwasinye mwari mwariyeguriye mukayahamiriza mu ruhame rwa benshi n'imbere y'ijuru tuzayavanaho duhereye ko muri kwivuguruza ku cyiza, cyangwa ibihano bizarushaho kumanukira isi? Cyari igihe cyo kubona benshi bitanga bakasirasiza imibiri yabo bakibabaza kugira ngo barebe ko imbabazi zagera ku isi, kubera kwibabaza kwa bamwe bemeye kwihangana. Ariko ubwo mutangiye guta ubutore bwanyu, benshi bagatangira kwidohorera biyorohereza imibiri yabo, ibyago n'amakuba ntibizabura kubamanukira. Nimwitegereze neza, umuntu washatse impamvu twifuzaga ko haboneka ibitambo bijya imbere yacu, nashaka abantu bagera ikirenge mu cyanjye, ntiyubake urugo kugira ngo begukire Imana nta nkomyi, bayikorere batipasuyemo kabiri, maze babe impongano za benshi b'abanyabyaha, bityo abubatse ingo nabo babe bazima, babyare benshi bazaza baba ibitambo byo guhongerera ibyaha z'abandi no gushimisha ijuru, kugira ngo isi igabirwe ibyishimo n'amahoro ya roho ndetse n'ay'umubiri. Iryo jambo murarisanga muri Bibiliya ntagatifu, Abanyakorinti ba mbere umutwe wa 7 umurongo wa 25 kugeza ku wa 40. Umuntu utashatse ahibikanira gushimisha Imana akitanga wese. Ni nayo mpamvu dukomeye kwiyo nshingano, kugira ngo ababihawe babikomereho, abatabifite buri wese akomeze ubutore bwe kandi akomeze asabira isi nawe yihereyeho. Niyo mpamvu turi gutora kandi tugatoranya, tugatora izindi ntore zitanga kugira ngo zikomeze uwo murimo w'ubusugi, ubumanzi, ubukene no kumvira, cyane cyane bakumvira b'ijuru, bakatwumvira tukabayobora. Ubwizi dushaka kuyiyoborera ubwacu, kugira ngo benshi bumve kandi bayoborwe n'ijambo ryacu, kuko kuyoborwa n'imibiri yanyu n'ibyifuzo byanyu arizo bigenda bitanisha isi. Nimukomere mu b'intwari, abankomeyeho bazemera guhorwa izina ryanjye kandi nawe nzandi hafi yabo. Mumenye ko ibyiza by'ijuru bizageraho abihanganye, bakaba intwarane, bagatsinda mu bikomeye, kugira ngo bagaragaze abo bari bo. Ubwo rero ubuyobozi bugiye kuza busimburana, benshi bagahura n'ingorane zo gutungurwa, ibyago byari bikomeye bigiye kwiyongera. Niyo mpamvu nsaba isi, abatuye isi, ngo barusheho kuba maso no gusukura imitima yabo bahereye ku bakirisitu. Bakristu bana ba data, mwicika intege, urugendo ruracyari rurerure. Nkeneye abamfasha muri uru rugendo wo kwitanga no kwitangira abandi, kugira ngo basabire roho zabo ndetse n'iz'abandi. Nkeneye abo dufatikanye umusaraba, kugira ngo bamfashe nk'uko Simoni w'Isirayeli yabigenje, maze ubutwari n'imbaraga bigaragare, mbigabira abankunda, maze benshi batari bazi uwo ndiwe bamenye uko ndi. Izo mwita ko ari amaraha, mubyita ko ari umunyenga wo mu mubiri wanyu kuri ino si, nyamara imperuka yabo ni mu nyenga y'umuriro. Nimukomere kandi mwambare imbaraga, mumbe hafi nanjye mbaramire, kuko izo mwibwira ko bifite agaciro mu maso yanyu arizo bijyana mu muriro utazima. Izo musaba muzi ko arizo bikenewe, niho shitani bafatira benshi,
mugacika intege, mugava ku wabacunguye, maze gushima kwanyu mugashima ibyiza by'umubiri, ariko iby'ubugingo ntimubyiteho. Kubera ko benshi badohotse, niyemeje ko nta muntu uzongera kuzababarirwa icyaha, aza kubiswa akanyafu mu gihe yankundaga, ariko ngira ngo mucyamure, kuko nta mwana udakosorwa na se. Ubu niyemeje kuza nkosora abana bankomeyeho, ububabare bwabo ntibibuga imfabusa, nkabaha igifasha cyo kubafata kugira ngo batagerwa mu cyaha, nkaha ububabare bw'umusaraba kugira ngo tugumane kuri wo, nkabahereza ububabare bw'akanyafu k'icyaha bakoze kugira ngo umubiri wakoze icyaha ubashe kugihongerera ukiri ku isi, kugira ngo ejo itazabiryozwa umubiri wawe ukoze icyaha wamaze kwigendera. Niyo mpamvu abana banjye nkunda ngiye kuza mbacyaha nkabakosora, kandi nubwo igihano kibabaza, ariko kibyara imbuto y'ubutungane n'amahoro, kigakiza benshi bakomeye ku Mana, kandi shitani ntibabone, nanjye ngahora mbaba hafi, nabo bagakosorwa n'ububabare, bityo abanje ntibazatana n'ububabare bubavana mu cyaha, kugira ngo ijuru ritazabacika. Iryo jambo murarisanga mu Bahebureyi, umutwe wa 12, umurongo wa mbere kugeza kuri 13. Nimukomere kandi mwemere ko nta mwana udakosorwa na se. Niba muri abarinda bihano, muri ababyarirano, ntabwo mushobora kwemera gukosorwa mu muntu ubugingo. Ariko abo nkunda ndabacyaha, kandi mbafata nk'abana banjye bwite. Nimukomere mu b'intwari, intumwa zanjye, abo natoye ndabazi, kandi abankomeyeho nanjye sinzabatererana. Bazatotezwa, bajye mu marira, ariko amarira yabo azaviramo ibyishimo. Niyo mpamvu mbabwira ngo nimukomere, nimunkurikire nk'Imana yanyu itayoba kandi itayobagurika, kandi munyizere nk'Imana izabaha umutsindo w'ubugingo, kandi n'imibiri yanyu nkayimenya mu gihe ari ngombwa igifite igihe ku isi. Ntimucike intege, kandi mumenye ko izababayeho n'izo mukiri kubabwaho mw'iyi minsi, n'izambayeho nta mugaragu uruta shebuja. Icyo muzaba mubona cyababayeho mu kitambayeho, mujye mumbaza impamvu nabahaye bizananiye. Ariko nimusanga ibiri kubabaho nanjye bizarambayeho, mumenye ko nta mugaragu uruta shebuja. Mumenye ko umubyeyi wese umwana abyaye avukana ku maraso y'umubyeyi, kugira ngo bigaragaze umubyaro uwo ari we ndetse n'isura ye. Mwihangane bana ba data, nta cyiza kitarushya, nanjye nanyuze muri byinshi ngo nuzuze isezerano, ndangize imirimo ya data. Mbabazwa n'abana ba data, bahawe byinshi bakamenya byinshi, bakarandirwa bakarambika, kandi isezerano riri hafi. Nimumbwire bana ba data, nibimubona ntabonye, kandi njye nari ntungane, nkamuhongerera uburangare, ngo murangize imirimo ya data. Mwihangane bana ba data, nta cyiza kitarushya, nanjye nanyuze muri byinshi ngo nuzuze isezerano, ndangize imirimo ya data. Nimumbwire bana ba data, ese ni mwabonye aho
mbabwira uko bana ba data iyo bayura amasaka umuhini ugera kuri yose aheze ndetse n'ateze mwihangane bana ba data mbabwira uko bana ba data ibyiza byo mu ijuru bizegukana bihanganye ntawabara ku mpamvu yanjye ntabemera gusuzugurwa mwihangane bana ba data mu mibabaro muzabona kazabasigaye igihe gito yadatakiye shikuzo muri benshi mwihangane bana ba data mu bikomeye biri imbere kubemera n'abihanganye bizaba umuyaga mureba mwihangane bana ba data nta cyiza kitarushya nanjye nanyuze muri byinshi ngo nuzuze isezerano ndangiza imirimo ya data nanjye nanyuze muri byinshi ngo nuzuze isezerano ndangiza imirimo ya data nanjye nanyuze muri byinshi ngo nuzuze isezerano ndangiza imirimo ya data abanjye bazahura n'imibabaro myinshi ariko idakomotse ku byaha byabo ko bagize ibyaha bikomeye kurusha iby'abandi ahubwo ko ikirenge cyabo bakigera mu cyanjye kugira ngo umugaragu adasumba shebuja ahubwo umugaragu agera ikirenge mu cya shebuja icyo gihe buri wese azakomere yambara imbaraga amenye ko muri hafi buri wese nakomere ku butore bwe yambara imbaraga mu byo yamenye kandi yahawe amenye n'uwabumuhaye uwo ari we amenye n'aho bizamugeza kandi yishimira igihembo cy'ijuru kuko kiruta umunezero wo ku isi hari abantu benshi bahura n'ibyaha byinshi bagahora mu byago byinshi ariko ibibazo biri imbere yabo bitandukanye hari abagira ibyaha bikabazanira ibyago hari abakunda Imana bikabazanira ibitotezo n'ubutoneshwe bw'ijuru ariko ku isi bababaye niyo mpamvu mbabwira ngo imibabaro yo ku isi idakomotse ku cyaha cyanyu nibashimishe kandi buri wese aharanire gukundana kuko urukundo ari rwo rukomeye kandi ukaba udashobora gukunda Imana utareba utabasha gukunda mugenzi wawe ubwo inzangano zahawe intebe ndabasabye mubashe gukundana no kubabarirana ibyaha bamwe ku bandi kuko izo mugenzi wawe ukorera bibi nizo bigaragaza ubwihangane bwawe kandi akagufasha kuzuza dawe uri mu ijuru ariryo sengesho rikuru nabahaye mu gihe uzaba umaze gupfa imbere yawe uzasanga amagambo wavuze amafilime yarafashwe ku majwi y'ibyo byose wakoze n'ibyo wavuze maze byose uri kubireba maze natwe tukubabarire nk'uko wababariye abandi icyo gihe dawe uri mu ijuru izagira agaciro mu gihe ufite umuntu mwari mufitanye ikibazo ariko wowe utacyitaho kuko tuzaguha imbabazi nk'izo wababariye abandi bakugiriye nabi nimuharanire gutanga imbabazi zivuye ku mutima ku buryo wumva buri wese wakugizeho ikibazo wamubabarira ndetse ku buryo inkuru mbi yakugeraho y'ibyamubayeho yakubabaza ibyiza bye bikagushimisha bikagaragaza ko wamubabariye bivanye ku mutima naho niba ugishimishwa n'ibi bimubayeho ukaba
ukibabazwa n'ibyiza bimubayeho, urubanza ruracyari imbere yawe, numara gupfa uzasanga inzangano zikigutegereje. Nimwigorore naho mufite icyo mupfa mugifite akanya, kugira ngo nimubabarira abanyu amakosa yabo, namwe muzababarirwa yanyu. Nimwiteganyirize gukunda abanzi banyu, kugira ngo namwe muzakundwe n'ab'ijuru kandi bababarire izaha zanyu. Nimugendere mu butungane, muharanire urukundo mubivanye ku mutima, kandi mwishimira abagira nabi n'abatoteza, kuko aribo bonyine babateza intambwe yo kubona ubugingo. Dore imbere yanyu hari urwego rubazamura rujya mu ijuru, ariko umuntu wese ukumereye nabi ukamwihanganira, ukamubabarira, niwe wenyine uguteza intambwe ikomeye, akagushyira ku mutambiko wa mbere ukuzamura ukwerekeza ubugingo. Muramenye mutaba abapfu ngo shitani bashuke, ibateze inzangano zidashira, ngo ibateze uburakari n'umujinya n'inzika, ahubwo nimwiyambure, maze mbambike imbabazi, kuko ndi umunyembabazi. Mbambike urukundo, mbambike ubutungane, maze nzabahembe ijuru, muzishimira umurage mwasezeranijwe. Ntabwo ushobora kubabarira mugenzi wawe ngo wowe uzabure imbabazi. Nta n'ubwo ugomba kwanga kubabarira ngo wowe uzazibone. Kandi izo uhura nazo nizo birushaho gutagatifuza, bikerekana uwo uri we. Dore turababazwa cyane n'abantu basenga basengera impamvu yo kubona iby'isi, kubona imibiri yabo imerewe neza kandi amaherezo izapfa. Dukeneye kubona abantu basenga basengera ubugingo, basengera urukundo rwabo na bagenzi babo, basengera kuva mu cyaha, ariko akenshi mumaranira gusenga mushaka kubona iby'isi bishira n'imibiri yanyu, izo zose bigatuma muzapfa murimbutse kandi mwarirutse ngo murasenga. Nimuharanire gusengera igikwiye, nimuharanire kuva ku cyaha mbere y'ibindi byose, kugira ngo mwe gutera Imana agahinda mu minsi mikuru mukora, muyicumuramo, mukora ibyaha bikomeye, muyita ko ari iminsi mikuru mwizihiza kubera gukunda Imana. Nimurebe ibyaha bikorwa ku minsi mikuru, mu gihe mwakoze amakwe, mu gihe muri mu minezero, mu gihe hari iminsi yo gusoza umwaka, igihe mwizihiza ivuka ryanjye, ibyaha byinshi mukora kubera kwidagadura biratubabaza. Dukeneye ko abadukunda muzamuduhoza mu marira. Abacu bemera kubabara kubera kudukunda, bemera gusonzera ubutungane no kugira urukundo ruhamye, bemera gutotezwa bazira izina ryacu, kugira ngo igihe nikigera bazasubize ibyishimo banyazwe bakiri ku isi. Nuko rero nimwihangane kandi mukomere, mwumve ko iziza z'ijuru bizaribwaho n'ababikoreye. Nimuba intwari mugakomera, natwe tuzabakomeraho, kandi ntituzatererana abacu. Nimwibuke ko nta cyiza, nta mbuto mbi igomba kwera ku giti kibi ngo ihinduke nziza. Nta mbuto nziza ivuye ku giti cyiza yahinduka imbi ngo bishoboke. Imbuto nziza iva ku giti cyiza, imbuto mbi ikava ku giti kibi, kandi izo mbuto ntizihindura isura, zikomeza gusa uko zasaga. Niyo mpamvu tubasabye ngo namwe mwaratangiye muri beza, nimugumye mube beza. Abatangiye bari babi nimuhinduke, kuko Imana yanyu ikenutse ku mbabazi, ikaba yarapfiriye kugira ngo mukunde mubabarirwe ibyaha. Niba mushaka guhinduka, nimuhinduke mubikuye ku mutima. Nimuhunge isi n'ubugizi bwayo bubi bwa nabi, maze muhinduke abantu bashya, muvugururwe kugira ngo mwambare umwenda mushya, muyoborwe na Roho wanjye. Imbaraga n'ubutwari birange abankunda, bankomereho nk'abanshaka, maze nawe mbashakashake, cyane cyane igihe bazaba bakomerewe kuriho ndetse no ku mubiri. Ibigerageze ntibibace intege, abanjye turi kumwe, ntabwo nzabatererana, ari mu byago, ari mu makuba, ari mu byaha byose bidashaka kubagwiriraho batabishaka, nzabafasha kubitsinda. Muri Matayo 5 umurongo wa mbere kugeza ku wa 12,
murabonamo ingingo 8 zikomeye zitera ihirwe. Murabonamo uko abanje bagomba gukomera ntibakangwe n'ibibabaza, bakamenya uwo babikorera n'impamvu bahura nazo, akarizo bibashimisha kuruta ibindi. Namwe rero nimunkomereho, mugendere mu butungane, muharanire gukora ugushaka kwanjye, nanjye nzabakomeraho kandi nzabiyereka, ntabwo nzabatererana. Dore intambara zivuga impande n'impande nta bwihisho zifite, ariko uzihisha mu gishura cyanjye na mama tuzamuhisha, tuzamutabara. Ariko mbere na mbere ntimuharanire imibiri, tuzabanza duhishe roho yo gucumurira mu iyo ntambara. Abacu badukomeyeho bazasarurwa badahemutse, kandi no mu bigeragezo mu bikomeye bazaba bakiriho. Tuzabarinda tubibavanemo bataguye cyangwa bagusha abandi. Nimukomeze mwihangane, dore ubutwari bugiye kugaragara kuri bamwe, ariko abandi bacika intege. Dore ubutwari bugiye kugaragara ku batakekwaga, abari bizewe baburiremo. Nimube intwari kandi mukomere, nimugaragaza abo muri bo n'uwo mwemeye, maze natwe tuzabafashe muri zose na hose. Nimukomera mukaba intwari, natwe ntabwo tuzabatererana. Nimukomera mukaba intwari, natwe ntabwo tuzabatererana. Ubu butumwa twabuteguriye kugira ngo bubahindure, bubagarure, muhunge ibihano, mwegere impuhwe, mubabarirwe, maze amakuba yanyu ahindukemo ibyishimo. Bizari bibarindiriye bibi bihindukamo ibirori bibatunguye. Ariko uzanga kumva ntazanga kwakira n'igihano. Ubu butumwa bunyujijwe ku ntumwa yanjye nkunda gutuma, Odeta Uwizera Mariya, kugira ngo isi iburirwe, turebe ko yahinduka igahindukira. Mama yabasabiye umugisha, natwe tubahawe umugisha. Ku izina ry'Imana Data, iryanjye n'irya Roho Mutagatifu, nimugire amahoro. Ijambo musanga mu ivugururamategeko, umutwe wa 28 umurongo wa 1 kugeza ku wa 2. Abanje mumure, abanje mukomere, abanje narabatoye kandi sinzabatererana. Abanje turi kumwe, abanje sinzabasiga, abanje turi kumwe kandi sinzabatererana. Abanje mumure, abanje mukomere, abanje narabatoye kandi sinzabatererana. Abanje mumure, abanje mukomere, abanje narabatoye kandi sinzabatererana. Nimugire amahoro, nimugire amahoro, nimugire amahoro. Ubu butumwa butanzwe na Yezu Kristo w'i Nazareti, umwami w'abami wicaye ku ngoma. Bunyujijwe muri Odeta Uwizera Mariya, tariki 23 z'ukwezi kwa 7
umwaka w'2014. Muje